ni chapitre ijyanye n'ikiribwa cy'umunsi. Nkunda kubabwira ko abantu dutakaza ubuzima dushaka amafaranga, bikarangira twongeye gutakaza amafaranga dushaka kugarura ubuzima bitagishobotse. Igihano cya mbere cy'umuntu utazi uburyo bwiza bwo gukoreramo imitungo ye cyangwa se amafaranga ye, nuko bigera igihe amafaranga yose yakoreye yongera kuyatakaza ari gushaka kugarura ubuzima bitagishobotse, kubera ko yashatse amafaranga yibagirwa ikintu cy'ingenzi cyagombaga gusigasirwa kurusha ibindi. Icyo rero ni ubuzima buzira umuze. Ni ahandi umuntu yiyuha kuya guhera ku myaka 20 agakoboka agakora bya nyabyo, agakora nk'umutima, mwaka wa 30 agakora nk'umutima, mwaka wa 40 agakora nk'umutima, yajya kugeza ku mwaka wa 50 bya bindi byose yaruhiye bakagurisha bari gushaka kugarura ubuzima bwe bitagishobotse, kubera ko yirengagije ikintu kimwe gusa: kubaho, gusigasira ubuzima buzira umuze. Uko wakorera iby'isi kose ugerageza usigasira ubuzima buzira umuze, kubera ko impano ikomeye waha umuryango wawe, waha igihugu, no kugumana ubuzima buzira umuze. Uzi kugera mu myaka 70 hari imitungo runaka wakoreye ariko nta n'umuntu urushya, ufite ubuzima buzira umuze uhagaze bwuma, ntako bisa. N'abana bawe bayinezererwamo neza rwose, nawe ubwawe uyinezererwamo neza. Iyo ushaka kuzarinda usaza ukinezerwa n'imitungo yawe, usigasira ikintu cyitwa ubuzima buzira umuze. Urayishaka ariko ukibuka no kwiyitaho, ukibuka kuruhuka, ukibuka kurya neza, ukibuka gukora ka siporo n'ibindi bitandukanye. Kora cyane yego, ariko wibuke no kubaho. Reka ibyo kurya byawe bikubera umuti. Nutarya ibiryo nk'umuti bizarangira imiti guhindukiye ibiryo. Iyo umubiri ubyibushye cyane urushya nyirawo kuwikorera, wananuka cyane ukananirwa kwikorera nyirawo. Niyo mpamvu abantu bamwe baberaho kurya, ariko abasobanukiwe igisobanuro cyo kubaho barya kugira ngo babeho. Nababwiye ko turya kubw'impamvu ebyiri. Hari ibyo bita homostatic eating, ni ukurya kugira ngo tubeho, cyangwa se homostasis. Hakaza rero na hedonic eating cyangwa se hedonism, ni ukurya kugira ngo twinezeze. Iyo ubereyeho kurya rero ushimisha akanwa ukazahaza umubiri, ariko iyo urya kugira ngo ubeho wirengagiza uburyohe bwo mu kanwa ugasigasira amagara. Ibiryohera akanwa nibyo birangira byigaritse amagara yacu, ahubwo rimwe na rimwe ibisharirira akanwa bikaramira amagara. Uburyo bwo mu kanwa rero nubwo akanya gato ntibukagushuke ngo bukwibagize ko utabereyeho kurya, ahubwo urya kugira ngo ubeho. Reka rero mu gace twahariye ubuzima dukorere umunsi wa muntu wasabye ko twagaruka kuri Ketchup. Yavuze ko ayikunda byo gupfa, byabuze akagero. Aribaza, ese wa mugani ko nyikunda nta ngaruka yangiraho? Ibintu byose bikoreshejwe mu buryo burengeje urugero bigira ingaruka. Nicyo gisubizo naguha, nubwo nakiguha muri ubwo buryo nkigendera nkafunga mikro, hari akantu waba usigaranye. Buri kimwe cyose gishobora kuba umuti mu gihe gifashwe mu rugero rupimwe, ariko cyaba n'uburozi mu gihe gifashwe ku rugero rudapimye. Wari uzi ko n'uburozi bw'inzoka ya cobra bushobora kuba umuti mu gihe bupimye, ariko bukica amarabira mu gihe budapimye. Uburozi bwa cobra babukoramo imiti itandukanye, ariko nyine babanza kubupima kugira ngo buvemo umuti. Ariko cobra iramutse ikurumye ikabugushyiramo, utitaweho mu buryo bwihuse wapfa amarabira. Ikintu kigaragaza ko nicyo twita uburozi gishobora kuba umuti. Na ketchup rero nuko nguko zimeze. Ketchup ubundi ni isosi y'inyanya, ikoreshwa nka condiment. Muri make bayiminjira ku mafunguro yamaze gushya. Ni nk'uko bakoresha mayonnaise. Nkunda kubabwira ko urukundo rw'ifaranga rwaruse ubumuntu, na ketchup rero ntabwo zasigaye inyuma. Ketchup za kera zabaga ari umwimerere, ndetse zabagamo intungamubiri, hataraduka ibinyabutabire bitandukanye bisigaye bikorwa bikongerwa muri izi ngizi tubona z'iki gihe. Iyo ugiye mu mateka ugashaka kureba uko ketchup za kera zakorwaga, usanga barakoreshaga umweru w'igi, ibihumyo, za oysters, inzabibu, musere cyangwa se walnut. Hanyuma hakazamo icy'ingenzi cyane ari nacyo cyita rusange, icyo nta kindi ni inyanya. Ibi rero by'umwimerere ntabwo bigikoreshwa muri izi zigezweho, kubera ko hasigaye bakoresha ibisa nabyo. Kuri ubu ngubu hifashishwa ibisa n'inyanya,
bakongeramo amasukari y'amakorano, bakongeramo vinegre n'ibindi binyabutabire bitandukanye. Gusa ntitwakwirengagiza ko hari abakigerageza kuyikora bifashishije ibirungo by'umwimerere. Urugero nko mu Buyapani muri Okinawa bafite uburyo bakora ketchup z'umwimerere bifashishije ibirungo by'umwimerere nk'ibitunguru, za coriandre, karungu, tungurusumu, sinapi, cyangwa se rimwe na rimwe bagakoreshamo seleri, hari ibyitwa sinomu cyangwa se ginger. Amateka agaragaza ko inkomoko ya ketchup itazwi neza, ariko bivuga ko yaba yaravumbuwe mu kinyejana cya 17 ubwo Abashinwa bavangaga bimwe mu bigize amafi n'ibindi birungo bakabyita amoyi, ariko mu yindi mvugo bakabyita ketchup. Ketchup rero niyo yaje kuvamo ketchup. Byatangiye ari isosi isanzwe, aho bafata amafi bakayasya, bakayavanga n'ibirungo bitandukanye byiganjemo umushongi w'inyanya, bikavamo isosi. Iyo sosi bakayirisha ibintu bitandukanye birimo umuceri n'ibindi bitandukanye. Iyi sosi yarakunzwe cyane rero, ndetse mu ntangiriro z'ikinyejana cya 18 igezwa muri leta ya Malaysia. Icyo gihe Malaysia na Singapore y'ubu ngubu byari kumwe bikolonizwa n'abakoloni b'Abongereza. Abo bakoloni rero bakojeje mu kanwa iyo sosi, bumvira nurira, niko kwikwirakwiza muri bene wabo kugeza ubwo bayijyanye no muri Amerika, aho inganda ziziye rero zitangira kuyigana ku buryo bashoboraga kuyongeramo ibintu bitandukanye bigatuma ibikika igihe kirekire. Ijambo ketchup ryakomotse ku ijambo ryo muri Malaysia rya ketchup. Ijambo ryahindutse rero ketchup bije mu Cyongereza. Mu mizo ya mbere gukora iyo sosi bifashishaga ikinyabutabire cya sodium benzoate. Ndavuga mu mizo ya mbere batangiye kuyitubura, ariko mu ntangiriro z'1900 abashinzwe iby'ubuziranenge bw'ibiribwa baje guhagarika ikinyabutabire muri iyo sosi. Abazikoraga bazwi cyane barimo uwitwa Heinz. Bahise bahindura umuvuno, batangira gukora ketchup bifashishije inyanya zeze neza. Mbere bajyaga banavangamo n'inyanya mbisi. Batangiye gukoresha rero izi nyanya zirimo pectine nyinshi, nyuma baza kongeramo isukari na vinegre. Iyi sosi yagize uruhare rukomeye cyane mu gukundisha abana n'abantu bakuru ibyo kurya runaka. Hari ibiryo biryoha iyo byongewemo iyo sosi, ukaba utabirya iyo sosi itarimo. Ni kimwe n'isukari, burya hari ibinyobwa utapfa kunywa bitongewemo isukari. Uramutse ubonye ketchup y'umwimerere, kuyirya nka 2 cyangwa 3 mu cyumweru bigabanya ibyago byo kurwara kanseri ya prostate ku bagabo by'umwihariko. Ikindi bikongerera umugabo amahirwe yo kubasha gutera inda, cyane ko byongerera umwimerere n'ubuziranenge bw'ibizava mu mwana. Ibamo vitamini A na C ifasha mu kongera ubudahangarwa bw'umubiri, ikanafasha amaso kubona neza. Uramutse ubonye umwimerere waba ugize amahirwe yo gukumira indwara z'umutima, ifasha mu kugabanya igipimo cya cholesterol mbi mu mubiri. Gusa izi minsi zo, izi ngizi tugura muri iki gihe, nabwiye ko urukundo rw'imiya rwarusuba umuntu. Abantu barazitubuye, basigaye bakoreshamo ibinyabutabire biborohera kubona. Ni nayo mpamvu ku ruhande rumwe ziba zihendutse. Izi minsi ziba zikozwe muri bimwe mu binyabutabire umuntu atashishikariza abantu gukoresha, ndetse bimwe mu bibiherekeza nabyo ubwabyo ntabwo ari byiza. Urugero, bavuga ko ngo bakoresha inyanya, ariko kuri njye nabyita ibisanyanya. Bavuga ko bakoresha umusemburo mwinshi w'ibigori uriya wa fructose. Bavuga ko bakoresha vinegre iyo bari gukora ketchup. Bavuga ko bakoresha umunyu. Bavuga ko bakoresha ifu y'ibitunguru. Bavuga ko bakoresha syrup. Ziriya nyanya mvuze haruguru ziba zakoreshejwe, cyangwa se bavuga ko bakoresha n'uburyo zitunganywamo, nubwo zaba ari inyanya z'umwimerere, biragoye ko hari icyo zamarira umubiri, kubera ko uburyo bakora ketchup bisaba inyanya kuzishyira mu bushyuhe bukabije, ku buryo intungamubiri nyinshi zirahashirira. Inyinshi mu ntungamubiri zigize inyanya zicwa n'ubushyuhe, cyane cyane nka vitamini C iba hariya hafi y'igishishwa. Iyo birangiye barayungurura bakongera bagateka. Ibi bibaho mu masaha menshi kandi mu bushyuhe bwinshi. Vitamini nyinshi ziba zishwe n'ubwo bushyuhe. Niyo mpamvu muri ketchup nta ntungamubiri ziba zirimo warambiriza. Hari n'abadatinya kuvuga ko ari zero nutritional value. No kuvuga nta kintu cy'umurengera cy'intungamubiri wajya gushaka muri ketchup. Umusemburo mwinshi wa fructose nawo ushyirwa mu majwi. Hari ubushakashatsi umuntu yavuga ko
ari ubwa vuba bugaragaza ko uyu musemburo ari isukari nsa kandi bari nyinshi. Iyi fructose igira uruhare mu guhungabanya kamere y'umubiri ku bijyanye n'uburyo twifuza ibiribwa. Fructose ni mbi cyane, niyo mpamvu iyo ukunze kurya ibiribwa byahinduwe hifashishijwe uyu musemburo, bituma umuntu ukunda kubifata agira ubushake bwo kuryagagura kandi akarya byinshi. Niyo mpamvu iyo ukunda kurya ibiribwa biturutse mu nganda ukunda kuryagagura cyane kandi ukarya byinshi. Isukari yo muri ketchup ni mbi cyane kurusha iyi sukari yo ku meza. Niyo mpamvu abantu bakoresha ibintu bituruka mu nganda cyane bagira ibyago byo kugira umubyibuho ukabije ndetse no kurwara diyabete mu bwoko bwa kabiri. Ntabwo inganda zidukorera, ahubwo umuntu yavuga ko inganda zikorera izindi nganda ngenzi zazo. Izi nganda zikora ibiribwa ntabwo zidukorera pe, zikorera izindi nganda hagati yazo. Uruganda rw'ibiribwa ruba rukorera uruganda rw'imiti. Uyu musemburo fructose unigiramo uburozi butari bwiza ku magara y'abantu, ukorwa mu bigo rero byahinduwe genetike yabyo. Impamvu izi nganda z'ibiribwa zikorera inganda z'imiti ni uko zituma turwara tukajya ku miti cyane. Uyu musemburo wongera igipimo cy'isukari mu maraso, bikaba intandaro y'umubyibuho ukabije, diyabete n'izindi ngaruka zikomoka kuri uwo mubyibuho. Vinegere nayo ishyirwamo ikemango ho kuba imbarutso ya kanseri zitandukanye zirimo iy'urwungano ngogozi. Umunyu wo ntabwo nakwirirwa ngarukaho cyane kubera ko birazwi umunyu mwinshi uteza akaga cyane cyane ku buzima bw'umutima. Bimwe mu bihugu birimo nk'Ubuyapani hari ibinyabutabire byategetse inganda zikora ibiribwa kuvana mu bicuruzwa byoherezwa mu Buyapani. Niyo mpamvu Abanyafurika twaragowe kubera ko dukunda ibintu bya make, usanga izi nganda zikora ibintu biri kuri level 1, level 2, level 3, level 4, level 5. Ugasanga ketchup uruganda ruzikora, ketchup zo mu bwoko bwa mbere zijya nk'i Burayi cyangwa se muri Amerika, izindi zikoherezwa mu Buyapani bashyizeho izambarigo kubera ko abaturage b'ibyo bihugu byateye imbere wenda kurusha Abanyafurika, bafite ubushobozi bwo kugura ketchup amafaranga menshi ashoboka. Noneho bakongera bakareba bati se level ya kabiri tubigenza gute, bakareba ibindi bihugu boherezamo wenda level ya kabiri. N'ibinyabutabire biba byakoze izo product cyangwa se ibyo biribwa nabyo biba bitandukanye mu bijyanye n'agaciro. Noneho ugasanga level ya nyuma ya yindi yakozwe n'ibinyabutabire biciriritse, bya bindi by'ibisigazwa, iyo level akaba ariyo bohereza muri Afurika. Bimwe mu bigize ibi binyabutabire harimo n'ibibamo ibimenyetso bimwe na bimwe bya mercure yahinduwe, nabyo bishyirwa mu majwi nka bimwe mu bishobora gutera kanseri, kandi nabyo biboneka muri izo ketchup navugaga haruguru. Niyo mpamvu nababwiye ko ku muntu wahisemo kurya kugira ngo abeho aho kuberaho kurya, yazigendera kure mu buryo bumwe cyangwa ubundi, yazigendera kure rwose. Gusa ku muntu ufite ubuzima buzira umuze, wagiye kwa muganga bakamusuzuma bakamubwira ko ubuzima bwe ari nta makemwa, adafite ikibazo na kimwe cy'ubuzima cy'amagara, aramutse ayiriye kabiri mu cyumweru nta kibazo hano ingaruka zamugiraho. Muri make nta kibazo yagira, kabiri cyangwa gatatu mu cyumweru. Ariko kuyirya buri munsi ntabwo ari byiza, yaba ku bantu bafite ubuzima buzira umuze n'abadafite ubuzima buzira umuze. Ariko ku muntu ushobora kuyihanganira, kabiri cyangwa gatatu mu cyumweru yagerageza rwose, kubera ko umubiri uba ufite nawo ubushobozi bwawo mu gusohora ibyo binyabutabire. Urumva ko umuntu ufite ubuzima buzira umuze n'umubiri uba ukora neza, impyiko ze zikora neza, umwijima ukora neza, biroroshye kuba byasohoka. Noneho nko ku bantu wenda baba sportifu, hari n'uburyo basohora iyo myanda mu mubiri mu buryo bworoshye. Birumvikana ku muntu ufite ubuzima buzira umuze we hari ibintu nyine aba yemerewe, ariko ku muntu udafite ubuzima buzira umuze cyangwa se utazi ko ubuzima bwe buhagaze, hari ibintu aba akwiye kugendera kure niba ashaka gukomeza kugira ubuzima buzira umuze. Iki gitangaza cy'ubuzima tugomba kugisigasira uko byagenda kose.